sinjya nkunda umuntu nsebya siko mu muryango wacu tumeze ngo ndagisobanura ndaza umva iyo ubibira ko Papa iti nuko acuruzaga ibirayi ndabicyo twabona biguhagije reka rangu umuceri mukenya kuko papa iti ndaga ari winga umuceri temisi bingahe 3 4 5 6 7 temi kambisanze bibe byinshi temi ngwino se tumani vumbura wangiye kugwereza ubunyobwa uzi ukunda ubunyobwa buvuna abantu babuhinga ajya ubunyobwa barabuhingaga barabutera babugenza gute nanje ariko se washyizeho imboga sinjya nkunda umuntu nsebya siko mu muryango wacu tumeze ngo ndagisobanura ndaza umva iyo ubibira ko babarira nuko ariko se gato urambaza iki uranshaka iki ni iki kikugenza uranshaka iki kweri none samakuru oya banza umbwira uragenzwa n'iki hano nyine ngiye nshaka kureba umwana wanjye kandi rwose ari ni izina ry'Imana niba ni nawe mugore wanjye ko niwe dufitanye umwana gato mbabarira ndakwiyamye nta mwana wawe uri hano nta nicyo uza kureba hano nta mwana wanjye nawe dufitanye ngiye nawe ko turi babiri nta mwana dufitanye uje gukora nta mwana dufitanye ntabwo wumva ngewe nawe nta mwana dufitanye ikimenyetso ni ko dufitanye umwana njye nawe wambabare ukama amahoro kuko wambabare ko nakwiyure uranshaka iki ntabwo twabyaranye ntabwo nabyaranye njye nawe njye nta mwana mfitanye ari ntabwo ari wamumagara kumbwira ko ufite umwana sinanamusuye uriya mwana kuki wampinduka gutya menya noneho ko atari uwawe ntabwo ari uwawe sinzi icyo uje gukora hano aguye byiza wakaraga ikibuno uriya mwana n'uwanjye ahubwo uwo mugabo uri kubeshya ko umwana atari uwe nawe agomba kubimenya ibyo se wabikuye nyoko nabivuze shiri nakubwiye ko rwose uziranye n'abantu mu gihe nuko ndi kumwe nawe mba ngututse wangegera uranyumva neza nawe mabere ya nyoko aho wampereye wagicucu tugenda aho ngaho ntabwo nshobora gutukana njye ndi kumwe n'umukobwa dukundana wa mbwa ariko nitugera mu rugo urambona wanyenaye mbwa ahubwo si ikintu kimwe ikizi babarira nuko ariko se gato urambaza iki uranshaka iki ni iki kikugenza uranshaka iki kweri none samakuru oya banza umbwira uragenzwa n'iki hano nyine ngiye nshaka kureba umwana wanjye kandi rwose ari ni izina ry'Imana niba ni nawe mugore wanjye ko niwe dufitanye umwana gato mbabarira ndakwiyamye nta mwana wawe uri hano nta nicyo uza kureba hano nta mwana wanjye nawe dufitanye ngiye nawe ko turi babiri nta mwana dufitanye uje gukora nta mwana dufitanye ntabwo wumva ngewe nawe nta mwana dufitanye ikimenyetso ni ko dufitanye umwana njye nawe wambabare ukama amahoro kuko wambabare ko nakwiyure uranshaka iki ntabwo twabyaranye ntabwo nabyaranye njye nawe njye nta mwana mfitanye ari ntabwo ari wamumagara kumbwira ko ufite umwana sinanamusuye uriya mwana kuki wampinduka gutya menya noneho ko atari uwawe ntabwo ari uwawe sinzi icyo uje gukora hano aguye byiza wakaraga ikibuno uriya mwana n'uwanjye ahubwo uwo mugabo uri kubeshya ko umwana atari uwe nawe agomba kubimenya ibyo se wabikuye
cyambere nuko yambwiye ko nyicisha mu mazi. Fura ni ibintu nigeze nkura n'ibyanjye simbifura ari baraza kugira ngo ntingira sa nabi heheho uretse kugorana hagorana kandi ibintu biba byoroshye. Ibi ni ibintu byamunanira gufata umwenda ukawucisha mu mazi, ni ibintu byakugora koko. Kari uko nyine aba boss baba ko bafite amafaranga ibintu byose bagomba kubikora. Nta n'igiceri cy'icumi yasigamo, nta note yasenyeza, ntaki avanza gusaka imifuka. Aho bwinda yitoheje ushobora gutunda kumva ibi nibyo bintu byakunanira ko n'umugabo ufite umugore yafura gurega amanywa nijoro. Si ibi ngibi hari ikindi gikenewe. Marene mugabo uramubwire ko turaje. Sinjya nkunda umuntu nsebya, siko mu muryango wacu tumeze. Ubwira ndaza kumva iyo ubibwiye ko ukunda uwicundebyeho weho na Jofure sinago ndagose mwicundebyeho ku bintu by'ibitanda cyangwa uzi ngo ndabyo ndabizi none ukunyicisha inda. Dufonsi iryo banga umaze igihe kingana guturize. Ako mama idisura ukunda ngukundaga reba igihe wabikoreye cyose kandi nje ndabizi nje rukozi nambimaranye iminsi myinshi ariko uri kunyicisha inzara nanze izina rya Yesu toka shitani. Oya nyirimbuwe we nizere ko atari ibintu bizaba we. bigenze bitise hari umuntu upfuye se? Temisi wendosi kindu cikigabo twabanye kibi. Oya cyambaye ibikoti bidaheruka kumeswa urugofero mana we ibaze njatse kigabo gisa kuriyo mbega igihombo nabangize mu buzima. cyari ikizami icyo kigabo naho ndago cyaherukaga ko gacyari kiri no kunuka mana we Temisi we. Fonse ubwo ntago ari ngirose we uri mubi cyane. Oya nako cyari gikabije we kwa kibi we Temisi cyari kibi no mu ndoto reba ikinda ariko gitumye nje dukira hejuru ngabira ngo umuntu ukubiswe n'inguba ngahita mbyuka ngicara gutya mbega ikigabo kibi we. Sinago warebye n'isura yacyo basi cyokora mwendaga gusamo gakenya ukunda ariko cyo ni kibi we ni kibi we Temisi we ndagwabana nacyo wahita wiyahura. Mbega urugabo Temisi we rufite ibigofero binuka ibishapo bidaheruka gukaraba Yesu n'ubundi kumva kiri kunukira we kandi byari mu nzozi. gusa kikabo kirimo kirakunukira mu nzozi ko wazivuyemo na n'ubu ngubu kiracyakunukira. Teme ndagura kubyumva Fonse ubundi uwo ni umuntu rose cyane ikimoteri nanjye ndi kucyumva we. Teme wahunze nawe bitakunukira mbega ibintu we wajyana ikimondisi we cyakindi basukagamo imyanda we ariko uwo muntu ndaheruka koga we umuntu nabonye mu nzozi. Fonse reka nigire gukaraba no kumesa. Jya kwikarabira nawe kitazakunukaho. babarira n'ukuri
ariko se gato urambaza iki uranshaka iki ni iki kikugenza uranshaka iki kweri none se amakuru oya banza umbwira uragenzwa n'iki hano nyine ngiyewe nshaka kureba umwana wanjye kandi rwose ari ni izina ry'Imana niba ni nawe mugore wanjye ko niwe dufitanye umwana gato mbabarira ndakwiyamye nta mwana wawe uri hano nta n'icyo uza kureba hano nta mwana wanjye nawe dufitanye njye nawe ko turi babiri nta mwana dufitanye uje gukora nta mwana dufitanye ntabwo wumva ngewe nawe nta mwana dufitanye ikimenyetso ni ikihe ko dufitanye umwana njye nawe wambabare ukama amahoro kuko wambabare ko nakwiyure uranshaka iki ntabwo twabyaranye ntabwo nabyaranye njye nawe njye nta mwana mfite ari ntabwo ari wamamagara kumbwira ko ufite umwana sinanamusuye uriya mwana kuki wampinduka gutya menya noneho ko atari uwawe ntabwo ari uwawe sinzi icyo uje gukora hano aguye byiza wakaraga ikibuno uriya mwana n'uwanjye ahubwo uwo mugabo uri kubeshya ko umwana atari uwe nawe agomba kubimenya ibyo se wabikuye kundi wicundebyeho weho nacyo kure sinago ndagose mwicundebyeho ku bintu by'ibitanda cyangwa uzi ngo ndabyo ndabizi none ukunyicisha inzara Dufonse iryo banga umaze igihe kingana guturize ako mama idisura ukunda ngukundaga reba igihe wabikoreye cyose kandi nje ndabizi nje rufunze ndabimaranye iminsi myinshi ariko uri kunyicisha inzara